Hanyuma turi mu bihe twavuga ko bitoroheye igihugu yaba u Rwanda n'amahanga muri rusange kubera COVID-19 n'icyorezo cyageze ku bukungu naho gisya kitanzitse cyane ko ibikorwa hafi ya byose byari bifunze mu rwego rwo kugira ngo abantu birinde. Hanyuma turavuga ku izamuka ry'ubukungu uyu munsi birumvikana biti ibi bintu birumvikana ko turavuga ku kuzanza kuva mu bihe bibi byagaragaye mu gihe cya COVID-19 ni nayo mpamvu rero wumva ko ministri avuga ati iyo urebye amezi ya mbere y'uyu mwaka ndavuga cya gihe cya COVID-19 ukuntu byagaragaraga ubukungu bwarazahaye cyane mu mibare yagaragaje n'ubundi nteko ariko hakagaragaramo ikitwa kuzanzahuka gutangira kuzamuka ariko ubwo turaba turimo kugereranya umwaka ukwezi kukundi ariko turebye umwaka kuwundi biraza kugorana nakuvuga yuko bwaba burimo kuzamuka ugereranyije n'ibindi bihe kuko imibare iraza kuba n'ubundi iri munsi ya zero reka dushingire kuri iyi mibare Dr. Uziel Ndagijimana yagejeje ku nteko iyo urebye kuri iki gishushanyo uko urimo kubikurikira nakuvuga ngo uyu murongo urimo niba iribara niba turi buri gite gute kuri mwebwe mwiza amabara iringiri twagita mwiza amabara ni umuhondo niba ijisho rya ririmo kuguha ibara ry'umuhondo iribara ry'umuhondo ni imibare igaragara byibura buri umunsi kuwundi ariko ishobora gutangwa mu cyumweru kimwe kaba babasha kuyibona bivuga rero ngo aha hijimye nahagaragaza uko ubukungu bw'igihugu bwari buhagaze mu gihe cya COVID-19 urabona ko habayeho kumanuka mu buryo budasanzwe kutangira kumanuka mbere yuko twebwe u Rwanda rufunga n'ubundi byari byatangiye kumanuka kubera ko ibindi bihugu byari byagezweho n'icyo cyorezo cya COVID-19 bivuga aho twahahiraga cyangwa twoherezaga n'ubundi hari hamaze guhungabana bivuga rero ngo niyo mpamvu utangira kubona ko kumanuka gutangira kugaragara mbere yuko uyu murongo wirabura cyangwa iki gicucu kitangira kugaragara aha rero ni muri ibi bihe bya COVID-19 noneho uko byagenze ubukungu bwaramanutse cyane ndetse uku kugenda bizamuka bimanuka inshuro nyinshi ni ukubera ko ari mu gihe gito turimo turafata imibare ya buri cyumweru icyumweru kimwe ibyumweru bibiri ibyumweru bitatu uvuga ngo ahangaha biragaragara yuko ushobora kubona ishusho yihuse y'imibare isanzwe igaragara umunsi ku wundi cyangwa icyumweru ku kindi ariko hari imibare itangwa muri rusange ubwo rero imibare turimo kuvuga ni ya yindi ushobora gukusanywa ishusho y'ubururu rero ni igaragaza ame ibyumweru bine bikuye n'ubwo ngo ukwezi kumwe kuzuye niyo mpamvu yo ubona ko nta kumanuka cyangwa kuzamuka mu buryo bwihuse kurimo kugaragara ariko n'ubundi nimanuka riri kugaragara muri iki gihe cya COVID-19 no gutangira kuzamuka gahoro gahoro yashusho y'umuhondo urabona ko igenda izamuka ikongera ikamanuka kubera ko birahindagurika inshuro nyinshi bitewe n'ibyumweru iyo ni icyumweru kimwe turimo kuvuga ibi byumweru rero ubibaze byose birangana no kugeza mu kwezi kwa cyenda kwa 2020 hanyuma iyi shusho y'ubururu ikagaragaza yuko iri zamuka yagaragaza ko ubukungu bwatangiye kuzanzahuka aho hafatiwe ingamba zo gusubukura bimwe mu bikorwa kugira ngo bitangire gukora hagatangira no gufashwa abikorera kubona amafaranga na banki kuba zabona amafaranga yo guha abikorera kugira ngo babashe gutangira bimwe mu bikorwa birumvikana rero ko ahangaha ubukungu buragenda buzamuka nk'iyo urebye mu Nyakanga ukwezi kwa Nyakanga ukwezi kwa karindwi biragaragara ko ubukungu bwari bwatangiye kuzamuka ariko iyi mibare yose ndimo kukwereka iri munsi ya zero urabona ko aha ni zero aha ni munsi ya zero ni utumenyetso two gukuramo bivuga ngo n'ubundi turacyari hasi ariko kuzamuka uva mu busa mwari murimo kubona mu busa busa mwari murimo kubona ugenda kugira ngo wongere ubukungu bwongere busubire ku cyiciro bwari buriho ubwo twari tuva nayivuze Nyakanga ariko aya mezi ni uko nanditse Nyakanga yose ariko bigaragara ko uko n'ukwezi kwa munani uko n'ukwezi kwa cyenda ukwezi kwa cyenda byazamutse ku gipimo cya karindwi n'ibice bitatu ukwezi kwa munani nako ukwezi kwa cyenda bizamuka ku gipimo cy'umunani n'ibice bitanu mu buryo bwihuse gusa kubera ko nari mfashe iyo mibare ya Minisitiri Uziel Ndagijimana ashaka kuyerekana iyo yagaragaje niho habayeho ikibazo cyo kwandika ariya mezi kuko n'igihe wagendaga bishyiramo kugira ngo bishyire mu Kinyarwanda ibyinshi biba byanditse mu Cyongereza nk'uko urimo kubireba banditseho weekly composite index ubwo mu Kinyarwanda noho tuvuga ngo ya mibare igaragara mu buryo bwihuse isanzwe ikusanywa n'ibigo bitandukanye mu magambo makeya ikintu cyakumvikana ku muntu udukurikiye nuko ubukungu buri ku murongo mwiza
burimo buragenda bufata umurongo mwiza kugira ngo bashe gusubira aho bwari buri wibuke ko mu mwaka wa 2019 ubukungu bwa umwaka warangiye ubukungu buzamutse ku gipimo cy'icyenda n'ibice bine ku ijana icyenda n'ibice bine ku ijana bivuye kwizamuka n'ubundi ryiza bivuga ngo ntago abitandukanye nuko umubare ushobora kuzagaragara mu mwaka utaha bivuye ku busa bw'uyu mwaka kuko bizagaragaza ko bwazamutse cyane kubera ko bizaba birimo kuva ku busa ariko mu mibare yihuse biragaragara ko ubukungu butangiye gutanga ishusho nziza yuko ibirimo gukorwa birimo gutanga umusaruro turagushimiye cyane masatura nanyine ndagushimiye.